Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 7 kugera ku wa 8 aravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro, kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto, ntikizita ku mwaka wacanywemo amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto zacyo. Amen. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro, ko azabana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto, ntikizita ku mwaka wacanywemo amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto zacyo. Amen. Umwami ashimwe, umwami ashingizwe, umwami ahimbazwe. Iri jambo rero niryo tuzindukiyemo, hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro. Igitondo kuri uyu munsi wawe ubyutse wizeye iki? Uyu munsi, amasaha y'uyu munsi ukuri bugende wizeye iki? Twebwe twizeye Imana, twizeye Uwiteka, we mugenga wa byose. Kandi ndakwibutsa ko uku kwezi kwari ukwezi ko gutata rero. Ntiwajya gutata utizeye icyo Imana yakubwiye, ntiwajya gutata utizeye iyo Mana, ntiwajya gutata udafite orudere cyangwa se gahunda y'iyo Mana yawe y'uhoraho, kuko ari utuma nyine tujya gutata. Ushobora gutatira mu masengesho, gutata ibikorwa bimwe n'ubundi bindi, bitewe n'aho dushaka kugera n'ibyo dushaka gukora, hamwe n'umugambi w'Imana kuri twe. Ariko ndakwibutsa ko ntibikunda umuntu atizeye, ntibikunda ibyiringiro tutarabisize mu Mana, ntibishoboka. Kuko kwizera ndi kuvuga ni kwa kwizera guhirika imisozi, kwa kwizera guhirika ibikuta. Haleluya. Nk'uko azahwana n'igiti cyatuye hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi, ntikizatinya amapfa. Uyu muntu wasize ibyiringiro bye mu Mana akizera Uwiteka, ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi. Haleluya. Umuntu ikizatinya amapfa. Umuntu wizeye ntatinya amapfa, umuntu wizeye ntatinya ibibazo, umuntu wizeye ntakimukanga. Kandi twizeye Imana ishobora byose. Umuntu wizeye Imana ntagashahagurika ngo ibije byose ngo yaba oya. Ndashimwe Yesu, hashimwe Yesu, we banze ryo kwizerwa, ryo kwizera. Haleluya. Ngahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto. Iyo umuntu yizeye Imana nyine ahorana itoto. Bivuze ko mu kwizera, mu guhaguruka tukizera ijambo ry'Imana, tukizera iki tuvuga, tukizera icyo yavuze, tukizera umwami wacu Yesu Kristo, akaba ariwe dushyiramo ibyiringiro byacu, akaba ariwe duhanga amaso, akaba ariwe tugira umugenga w'ibihe byacu, akaba ariwe duha ibyacu n'umunsi wacu byose, gahunda zose tukazimuha. Ndakumenyesha ko ntawamwizeye, ntawamwiringiye wigera akorwa n'isoni, ntawamwiringiye umwara. Ni ukuri umuntu aca mu ntambara n'ibibazo n'ibindi, ariko akazidukuramo, akadutabara, akatugirira neza, ko ari Imana ishobora byose. Reka dusenge. Ongera usengere kwizera kwawe, nanjye nsengere kwizera kwanjye. Ibyiringiro kandi byacu tubirundumurire muri Kristo, tubirundumurire mu Mana. Haleluya. Mwami turagushimiye. Haleluya. Turaje imbere yawe Mwami. Impano y'ubuzima waduhaye turayishimye, amahoro waduhaye mu mitima turashimye, uburinzi waduhaye ukaturindira aho turi n'ibihugu duherereyemo turabigushimiye, ineza yawe no gukora kwawe turabigushimiye. Haleluya. Ko twongeye kuvuga tukavugira mu isi yawe, tukavuga turi bazima, turabigushimiye. Haleluya. Umuntu wese wateranya mu gitondo aragushima. Turagushima ko ubwenge bugikora, amaboko akiriho, tukibasha kuvuga, tukabumbuza akanwa kacu, tugashima izina ryawe Mwami.
haleluya. shimwa kubw'aka gatondo keza uduhaye, shimwa kubw'uyu munsi mwiza uduhaye, shimwa kuri buri saha y'umunsi, shimwa kuri buri munota, shimwa kubw'umwuka uduhaye guhumeka ku buntu. Mwami bishimirwe. Ndasenze ngo uyu munsi uganze Mwami. Icyifuzo dufite turasengera kwizera kwacu, kandi ibyiringiro byacu tubishyire muri wowe bitajahagurika. Haleluya. Ibyiringiro byacu Mwami, ibyiringiro byanjye Mwami. Haleluya, haleluya. Icyubahiro kibi cyawe ni wowe mbisizemo Mwami. Ndakwizeye Mwami, ndakwizera Papa, ndakwizera ni wowe Mana, ndakwizera uri Kristo ntama w'Imana nzima, ndakwizera uri umukiza, ndakwizera uri umutabazi, ndakwizera uri igitare cyanjye, ndakwizera uri ibyirato byacu, ndakwizera uri umunyamaboko, ndakwizera. Haleluya. ni wowe Mana yonyine, ni wowe Mana yonyine, ni wowe Mana yonyine, ni wowe Mana yonyine. Haleluya, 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 haleluya. Icyubahiro kibi cyawe Mwami, izina ryawe niryubahwe Mwami. Yesu, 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 Yesu. Ndasenze Mwami kugira ngo uduhe gukomera mu kwizera, kugira ngo uduhe gukomera mu byiringiro byacu, kugira ngo uduhe gukomera mu kuguhanga amaso, kugira ngo uduhe gukomera Mwami. Dukomere mu rugendo, dukomere mu buzima, dukomere mu mihamagaro yacu. Haleluya, haleluya. Izina ryawe niryubahwe. Uyu munsi uganze Mwami. Ibyatumaga tutizera biveho, abatumaga tutizera Imana bajye kure y'ubuzima bwacu, bijye kure y'ubuzima bwacu. Ibitekerezo byo mu butayu bivemo mu izina rya Yesu. Imineraniro n'imicoko byatumaga tugira ishidikanya Mana bivemo mu izina rya Yesu. Turashaka kugenda tukwizeye, tubana nawe. Haleluya. Tutajijingana mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Ganza mu byiringiro byacu, ni wowe byiringiro byacu. Tegeka mu kwizera kwacu Mwuka we. Iyi ni imwe mu ngabo waduhaye kwizera, ni imwe mu ngabo. Reka tuyifate iyi ngabo. Haleluya. Ingabo yo kwizera mu ntwaro waduhaye irimo iyi ngabo yo kwizera. Reka tuyifate Mwami, tukwizere, tukwiringire, kuko ari wowe Mwami n'umukiza wacu. Ni wowe twizere, ni wowe twiringiye. Asante Yesu. Shimwa gitare none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Imana ishimwe umunsi mwiza. Uwiteka arushaho kwagura imbago zo kwizera kwa buri wese wateranye, kwa buri wese ukurikira muri gusenga mu gitondo. Shalom.